yambwiye yuko yiringiye ubutabera bw'u Rwanda kandi mu byukuri nkuko yabivuze nawe nanjye niko ndimo ndabibona kuko urabona iyabo ubutabera bw'u Rwanda bwacaga ku ruhande itegeko babayise basoma urubanza bakavuga ngo ukiko umucamanza avuze yuko basanze ibwo buhamya budahagije sinzi niba namwe ariko mwabyumvise urukiko rusanze ubwo buhamya abo batanga buhamya ibyo bavuze bidahagije nagize gutya ngiye kubona mbona mwiyerekwa mbona president wa republika akura amapingu kuri ishimwe diedona alliance preside icyo bisobanuye Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi ibihe byiza nshuti abakunzi b'impemuro TV tubana umunsi ku munsi reka nongere mbasuze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherere ka nizere ko mumeze neza cyane abari mu gitondo muze kugira umunsi mwiza abari nimugoroba muze kugira ijoro ryiza ngewe nitwa fitse ntikinyurwa mbandi kumwe naho re kuri kamera ahandi rero uyu munsi ndi inyarugenge ni ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ni kuri uyu munsi ku munsi wa gatanu ku itariki 28 zo kwezi kwa 2021 nahagiye gusomerwa urubanza rwa ishimwe Diedone wa nyikanye cyangwa se uzwi nka Prince KiD ushinjwa ibyaha bigeze muri bitatu abantu benshi bafite amatsiko bari kwibaza ngo ese niki kintu kigiye gukurikiraho Prince KiD agiye gutaha bigiye kugenda gute abantu benshi bafite amatsiko yo kwibaza ngo ese niki kintu kigiye gukurikiraho uyu munsi ko urubanza rwa Ishimwe Diedone Prince KiD rugiye gusomwa ni hano ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ni kuri aya masaha y'isasaba n'iminota ibiri ndetse ntekereza ko n'umushinjacyaha yatangiye already agiye gutangira gusoma urubanza mbere yuko tuganira n'umukozi w'Imana Pastor Claude numwe mu bakozi b'Imana bari ahantu ndetse bakunze kuvuga kuri ibi bintu bya Prince KiD ndetse bakunze kuvuga ko yasuye Prince KiD muri mageragere ndetse avuga ko no ku munsi w'ejo kwa gatandatu azamusura ubwo bamaze gusoma urubanza rwa Ishimwe Diedone Prince KiD n'urubanza rwatangiye ku isaha y'isasaba n'iminota ine hano mu rukiko rwa Nyarugenge rwisumbuye naho hasumwaga urubanza rwa Ishimwe Diedone rwari rwaburanye rwari rwabereye mu muhezo ndetse ruzakomeza no kubera mu muhezo ibyaha bitatu Ishimwe Diedone ashinjwa n'ubushinjacyaha icyaha cya mbere ni ugukoresha undi mibonano ku gahato icya kabiri nishimisha mubiri rishingiye ku gitsina icyaha cya gatatu ni uguhuza ni uguhoza ku nkeke bishingiye ku gitsina n'ubundi hanyuma hari ubuhamya bw'abatanga buhamya bageze kuri bane ariko hatanzwe kode ntabwo amazina yabo yagaragaye wenda ni ku mpamvu z'umutekano wabo cyangwa se ku mpamvu zo kwanga kwangiza ubuzima bwabo bw'ejo hazaza ni kode hatanzwe kode zigeze murenye byumvikane ko n'abatanga buhamya bane kubwo ko wenda ahari basanze ko ubuhamya bwatanzwe budahagije cyangwa se ibimenyetso bidahagije hifashishijwe aba batanga buhamya bandi bane bazatanga ubuhamya ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 11 ni saa 2 za mu gitondo kugeza saa 3 bizaba biri kubera kuri Skype ndetse Ishimwe Diedone azaba ari mu rukiko n'urubanza ruzabera mu muhezo nk'ubu n'ubundi nk'uko rwatangira uri mu muhezo Ishimwe Diedone azagira icyo avuga kuri abo batanga buhamya bazaba bari gutanga ubuhamya kuri Skype urubanza rero rwasubitswe umusomyi w'urukiko avuga ko hazongera gutumizwa abatanga buhamya bongera ubuhamya ku bwari bwatanzwe ni ku itariki 15 uko nabivuze hejuru z'ukwezi kwa 11 ni saa 2 za mu gitondo kugeza isaa 3 nibwo urwo rubanza ruzaba ruri kuba ruzabera mu muhezo hazasuzumwa ibibazo n'ibisubizo ku batanga buhamya ndetse na Ishimwe Diedone azagira icyo azavuga kuri ubwo buhamya buzaba butanzwe ku ikoranabuhanga kuri Skype nk'uko byatanga Hanyuma rero ka twegere Pastor Claude nk'umwe mu bakozi b'Imana bari hano hantu kugira ngo agire icyo avuga ku byabaye ku byabona ndetse n'ibyo atekereza cyane ko yigeze kunyongorera turi kumwe ambwira ngo hari iki Imana yarayimubwiye mu nzozi nijoro tugiye kumva iryo yerekwa tugiye kumva n'iryo hishurirwa Imana yamubwiye muri iki kiganiro tugiye gukorana na Pastor Claude uvuga ko yitwa Imana ifite pièce hanyuma reka tugane kuri Pastor Claude akomeje gufungwa nyuma yuko hari abatanga buhamya wenda batanavuga
ntabwo twabisobanukiwe neza ubwa mbere banze tubwire byakiriye gute kuba giye gukomeza gufungura ubanza rukazasubukurwa ukwezi kwa 11 murakoze cyane sindi buvuge ngo canye ngo televiziyo niyi kuko ndabona muri beshi cyane ariko kigaragara reka mbaze senga imana kwanza kuko ibi bintu mu rukerera rw'uyu munsi nagize gutya ngiye kubona mbona mwiyerekwa mbona president wa republika akura amapingu kurisha imwe diadona alliance press kid icyo bisobanuye abantu batagira ngo ni president wa republika Paul Kagame nyirizina anabonye ariwe mwisi mwuka namubonye mwiyerekwa mubona akura amapingu kuri prince kid aravuga ngo prince kid nibakubohore icyo bishatse kuvuga iki rero ntabwo byagaragazaga president nyirizina ahubwo bisobanuye ko imana yari iri kumwe na president kuko mu buhanuzi president w'igihugu abahagarariye imana mu gihugu rero icyo na icyo mbibonyemo mbonyemo ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rushishoza runitegereza neza rudaca ku ruhande ibyo bavuga ngo ikimenya ndengo kubera ngo kugira gute mbonye ku rukiko rutabera impamvu mbonye ko urukiko ari urukiko rwa Nyarugenge rushishoza nuko hari ibimenyetso nuko hari abatanga buhamya murabona hari amakode ageze kurane sinzi niba mwabikurikiranye neza kode asenye mwumvise ubwo nabantu bane ubwo nabatanga buhamya bane batagaragaza amazina rero urabona umucamanza asomye kode iya mbere iya kabiri iya gatatu ine iya kane noneho agaragaza ibyaha ubushinjacyaha bushinja ishimwe Diedona alliance press kid noneho hagaragara abatanga buhamya b'amakodane urukiko umucamanza avuze yuko basanze ibwo buhamya budahagije sinzi niba namwe ariko mwabyumvise urukiko rusanze ubwo buhamya abo batanga buhamya ibyo bavuze bidahagije bityo avuga ko ku itariki 15 z'ukwa 11 ubu nuko kwezi ejo bundi nabwo nzaba ndi hano nzagaruka kandi ni ingaruka n'ubwino bukomeye cyane avuze yuko 15 z'ukwa 11 ari isambiriza mu gitondo urubanza ruzaburanishwa kuri Skype kandi nanone mu muhezo siko nabyumvise ahubwo icyo nasaba abatanga buhamya ni kuri Skype ariko Prince Kid urukiko ruvuze yuko rutegetse ko bazamuzana gereza amageragere izamuzana kandi nawe akagira ibyo avuga kuri ubwo buhamya bushya buzaba butangwa aha rero icyo ndakuvuga ni igiki u Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu Paul Kagame yabivuze ari mu nama y'umuryango RPF ku rwego rw'igihugu yavuze ko u Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko kandi uko yabivuze niko tubyemera kandi n'ijisho rirebera umunyarwanda wese rero nongere nsabe kurwanjye ruhande kuko mbanje gushimira urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri iki cyemezo kuko iyo baza gusoma ngo presidente ngo urukiko rusanze agomba gukatirwa imyaka iyi aha ntabwo twari kuba tunezerewe none kuba rusanze hari ibindi bimenyetso bikenewe aha rero niho nkuri chapeau urukiko rwa Nyarugenge rwisumbuye nkavuga nti rero sasa abarundi bacumuga ari mu cyarwanda ngo nta murwara n'ikinono niba ari nta rwara n'ikinono rero preside ni umusore aracyari umusore nabandi nabo twumva ni abakobwa ariko nta muntu ugevuze izina nta muntu ushaka kuvuga izina hano ibyo ni ibyanyu nk'abanyamakuru oya nge ntabo nzi ntabo mvuze izina nziza nzi kode nimero imwe nimero kabiri nimero gatatu nimero kane abo ni abatanga buhamya batazwi ashobora kuba abo bazwi rero mwebwe mugende mwisesengura ubwanyu ku giti cyanyu ariko gihabo ngabo simbazi ahubwo gihe icyo mvuga abo batanga buhamya batazwi b'amakode urukiko rugaragaje ko ibimenyetso bidahagije bityo hakaba hakenewe kuzaburanira kuri Skype abo ngabo rero bandi ibyo bimenyetso bindi bikaza rero gye bo sinza batanga buhamya ariko icyo ntangaza ni kimwe nyuma yuko biragaragara yuko iki gitabo nk'uko bibiliya igira ibitabo bibiri isezerano rya kera n'isezerano rishyashya biragamwe isezerano ninjiye mu isezerano rishyashya mvuye mu rya kera hari abahanuzi
mu isezerano rishyashya Yesu aravuga ngo ntiyaje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe ahubwo yaje kuyakomeza nanjye ndatangaza ngo nyuma y'uru rubanza nyuma y'isomwa ryarwo nirumara kuburana Preside azahita ataha ariko birumvikana n'ubundi ko atazagumamo ubuzima bwe bwose oya ibyo ngibyo ibyo murabivuga nk'abanyamakuru mubivuze nk'abanyamakuru ariko jyewe nshingiye kuko basomye urubanza numva afite ibineza neza byo mu mutima yuko nyuma y'itariki ya 15 mu isoma ry'urwo rubanza uwiteka azitamura agakora igitangaza oya kuri iyo tariki urumva n'ukuburana 13 so bavuze bazarusoma ndiho bazarusoma 15 niko bazumvwa abandi batanga buhamya hanyuma ubitangaza byo uwiteka yahindura amategeko uwiteka amategeko ashyirwaho n'abantu urabyemera neza bibiliya iravuga ngo twebwe ntabwo twiringira abantu twebwe nk'umuyoboka mana twiringira imana ntabwo twiringira abantu kuko bamutse wiringiye umuntu umuntu n'umwana w'umuntu yuda yagambaniye yesu kandi yesu yicanaga na yuda yarashinzwe kubika amafaranga yabigishwa rero umuntu ni umuntu ariko imana yo ni imana mwebwe mureba abantu ariko jyewe ndareba imana bibiliya iravuga neza muri yesaya 2 umurongo wa 22 haravuga ngo urinde we wiringira umwana w'umuntu uva usohora umwuka mu mazuru rero jyewe niringiye imana ntabwo niringiye umuntu icyakoza icyo niringira cyo ni kimwe imana ikoresha umunyamategeko akinjira mu itegeko agasesengura itegeko akarivugurura akongera akaricurana neza akongera nk'uko urukiko rwa Nyarugenge rwitegereje rukavuga ngo ibi ntabwo bihagije turashaka ibindi bimenyetso kuri 15 hongere haburanwa urubanza bastangarutse nyuma gato ya hari inzozi waraye rose ninjoro yego urazihuza gute n'irisubikwa ry'urubanza uburyo zihuza buriya rero iyo rose ubona perezida mu maso yawe mu nzozi ukabona perezida wa Repubulika w'igihugu icyo ari cyo cyose uba wagenderewe n'Imana rero Imana iri muri urubanza rwa Prince KiD ishimwe Diedona kuba narose perezida wa Repubulika avuga ngo Prince KiD nibagufungure ijambo bishatse kuvuga ko na n'uyu munsi wa none urubanza rubaye nk'urusubikwa umunsi azongera kuburana bakongera kurusoma hazasomwa urubanza ruvuga ngo wohoka utaye gutanga buhamya abahawe kode zibanga mu rwego rw'umutekano wabo n'abatanze ikirego ku ruhande rw'ubushinjacyaha nanone abari kuvugwa mu gutanga ikirego nabo baba barahohotewe bahawe ubutabera nabwo Imana yabaguze akazi igomba gukora iyo byumva gute tugende ku ruhande rw'ubushinjacyaha umva rero mbaze kubwira nta ibyifuzo by'ubushinjacyaha byose ntabwo ari kubyubahirizwa mu rukiko ndimbati yari yakatiwe imyaka 20 n'ingahe n'itanu bamuhurikiye yari yasabwe imyaka ingahe yari yasabwe 20 n'ubushinjacyaha urukiko rwemeza ko rumuhamya imyaka 4 nubwo tutaramenya ibyakurikiye mu nyuma azajuri okay ni byiza rero kuba ndimbati yarakatiwe yari yarasabwe 25 urukiko rwa Nyarugenge nabwo nirwo rwamurikuye rukemeza yuko nta cyaha rumusanzeho rero Imana ishoboye byose ishobora no kugendera kuri Preside n'ubundi urukiko rugasuzuma rugasanga ibimenyetso byatanzwe bidafite igihamya ariko pastor uri gushidikanya ntabwo ngo Imana ishobora bishoboka kandi uravuze ngo narose baza wumve ibyo kurota banza wumve ibyo kurota ibyo kuba narose bitandukanye no kubahiriza itegeko yewe reka none uvuge ku bijyanye n'amategeko y'u Rwanda ibyo ndeba perezida wa Repubulika yaravuze ngo iki ni igihugu kigendera ku mategeko ari nayo mpamvu umucamanza afashe umwanzuro wo gusubika urubanza kugira ngo hagaragare ibindi bimenyetso simusiga bitandukanye n'iby'amakode yatanzwe araho bihuriye bya perezida yavuze n'ibyo mu rukiko ibi araho bihuriye yavuze ngo ni igihugu kigendera ku mategeko niyo mpamvu abacamanza bubahiriza amategeko yaba yivanze mu butabera perezida wa Repubulika ntabwo yivanga mu butabera kuko niwe uhagarariye igihugu imbere y'amategeko y'isi icya kabiri niwe urinda ubusugire bw'igihugu rero ibyo byose nta kibi Imana itakizi nk'uko nta kintu kiba mu isi Imana itakizi niko na perezida wa Repubulika ikintu cyose kigomba kuba mu gihugu agifitemo uruhare iyo avuze ngo ni igihugu kigendera ku mategeko baba abanyamategeko bayoborwa na sitati y'u Rwanda ariyo tegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ishimwe ryetu ni agomba guhita ta hanyuma aba batanga buhamye abandi bategerejwe ku ya 15 z'uko 11 bo baje buhamye bwabo bwa ruki agaciro n'urukiko bagasanga ibyaha birahama ishimwe ryetu ne iri ya myaka twe turi guproposa ko yajya munsi cyangwa kanata mwe mura proposa ingahe turi kuvuga tugende nyine ku itegeko iki itegeko rya garagaza uri kuvuga ati ahita ta ubushira cyo bwa hariye bwasabye ni 16 iyo ihise ubwo butanga buhamya ubwo buhamye butanzwe hanyuma bikagaragaza koko
tugomba gufungwa imana yabigutengushye cyangwa wabo umva nkubwire wa munyamakuru rero imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izabikora imana irinda ijambo ryayo kugira ngo irisohoze iririnda ibihe nibi ndabona muri abanyamakuru murenga murarenga 10 muri hano murarenga 10 za mikoro zimwe n'ubwo ntazifite ariko imana irinda ijambo ryayo kugira ngo irisohoze iyo usomye ibyakoze numa 12 umurongo wa mbere tuhasanga umugabo witwa Petero wari ufunze bibiri yavuga ngo abitorero barasenga muri kwa gusenga kwa bitorero marayika w'imana aragenda asohora Petero amukura mu nzu y'imbohe abukura muri gereza rero imana ishobora byose izakora no mu mucamanza kwifuza ku mushinja cyaha ntabwo ariko gusoza ku mucamanza kwa nejo ejo si kwa gatatu se nejo nzajyayo hari icyo mwavuganye wibuka wabwira abanyarwanda yambwiye yuko yiringiye ubutabera bw'u Rwanda kandi mu byukuri nkuko yabivuze nawe nanjye niko ndimo ndabibona kuko urabona iyaba ubutabera bw'u Rwanda bwacaga ku ruhande itegeko babahise basoma urubanza bakavuga ngo urukiko rwanzuye ko Prince KiD afungwa cyangwa afungurwa ariko kubera yuko urukiko rwabonye ko hari ibimenyetso bituzuye neza nkuko ubushinjacyaha bwagaragazaga ibirego rero niyo mpamvu tuvuga ngo ubutabera bw'u Rwanda nibwubahwe kandi Imana ikomeze irinde abacamanza kuri uyu munsi wo kuburana kwa Prince KiD no kumva abatangabuhamya kuri 15 nyuma yo gusoma urubanza n'ubundi Imana izakoresha ubucamanza bw'u Rwanda urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge uyu musore w'Imana tahe ajye gushaka dore ko nta n'umugore agira nta n'umwana agira abadukurikira bati muri gufomboza ati abahanuzi nyuma yuko bavuze kubyandi bati bikaba agataha ati bari no kugerageza kubya Prince KiD mu ijambo mu magambo make cyangwa se mu magambo ahinye nicyo ugiye kubwira abahanuzi turetse by'amategeko umuhanuzi noneho nicyo ugiye kubwira abanyarwanda bagiye kwitega nk'uko hari ibyo biteze kubyandi bati bigaho nuko mwari mwavuze ko agiye gutaha Prince KiD twitega iki mwishwe by'umuhanuzi baca umugani w'ikinyarwanda ngo sindi akaba yari ya kandi kuri Prince KiD twitege ubutabera nababwiye ngo twitege ubutabera bw'igihugu twitege n'ubutabera bw'Imana icyo nzi cyo ni kimwe nuko Prince KiD arabavuga ko bahohotewe ubutabera buhari kugira ngo bubarenganure ari Prince KiD ushobora gusanga na Prince KiD nawe arimo ararengana byose birashoboka rero ibyo byose tubiharira Imana n'amategeko y'inyuguti za Repubulika y'u Rwanda Pastor ubundi Prince KiD akurikiranwa nk'iki ibyaha byasomewe mu rukiko wa ruhari numvise ibyaha bitatu si bitatu ni ibyaha bitatu nk'umunyamakuru nawe wabyumvise ahubwo wowe wumvise akurikiranwa iki nawe bivuga hanyuma hanyuma none se ikibazo gisubiza iki so noneho rero wowe yarahari none se ubu wabaza mwari muri umunyeshuri asante san